ikigo gishinzwe ubuzima RBC kimaze gutahura abarwayi babiri twasanzemo indwara y'ubushita bw'inkende ariyo Mpox. Hakaba harimo umugore ufite imyaka 33 n'umugabo ufite imyaka 34. Bose bari kwitabwaho n'abaganga. Abarwayi bose uko ari babiri twasanze yuko bagiye bakunze kugira ingendo mu gihugu cy'abaturanyi cya DRC. Indwara y'ubushita bw'inkende cyangwa se Mpox ni indwara imaze iminsi igaragara mu bihugu bitandukanye. Ikaba ari indwara yandura cyane binyuze mu gukora ku muntu waba ufite uburwayi cyangwa se gukora ku matembabuzi y'umuntu waba ufite ubwo burwayi. Akaba ari indwara none ishobora kwandura mu buryo bw'imibonano mpuzabitsina, gusomana cyangwa se gusuhuzanya n'umuntu waba ufite ubwo burwayi. Indwara ya Mpox ikunze kugaragazwa n'ibimenyetso bitandukanye, muri byo harimo kugira ibiheri ku mubiri biryaryata bikunze gufata imyanya ndangagitsina, bigafata mu maso, bigafata mu biganza no mu maguru. Ibindi bimenyetso bikunze kugaragaza ku muntu ufite urwego rwa Mpox harimo kugira umuriro, harimo kubabara umutwe, harimo kuribwa mu ngingo, harimo no kugira amasazi. Twashikariza rero abantu bose ingamba zitandukanye kugira ngo bashobore kwirinda uburwayi, kuko kwirinda bishoboka. Muri zo harimo kwirinda kugira imibonano mpuzabitsina n'umuntu ari we wese waba ufite ibyo bimenyetso. Nanone tubashikariza abantu gukomeza kugira umucyo wo gukaraba intoki ukoresheje amazi n'isabune. Kuva igihe iki cyorezo cyatangira cyane cyane mu gihugu cy'abaturanyi, twashyizeho ingamba zitandukanye. Muri zo harimo gushyiraho itsinda ry'abaganga bari gusuzuma bakabaza ibibazo bijyanye n'uburwayi. Muri ubwo buryo ni nabwo twashoboye gutahura umwe mu barwayi bagaragaye, kuko twasanze afite ibimenyetso akimara kujya ku mupaka biba ngombwa ko tumukurikirana no kugira ngo tumuvure. Iyi ndwara kugeza ubu ngubu irigaragaza yuko mu barwayi bose ugereranyije mu gihugu cy'abaturanyi hamaze gupfa abageza ku 8. Urumva ko ntabwo ifite mu by'ukuri ubukana bukabije.